Haleluya, nshuti nziza, nshuti bakundwa ba Do You Believe in God? Oh haleluya, ndumva mfashijwe no kuririmba ino ndirimbo ya 108 yitwa "Njye ndi umukristo". Umuririmbyi yararirimbye, yarafashijwe, araririmba aravuga ati: "Njye ndi umukristo." Abwira ba bandi bose bajyaga bamwitiranya, abwira bamwe bose bajyaga birirwana bamwita icyo atari cyo, arababwira ati: "Njye ndi umukristo, mpora ndi we mu bintu byose nkora kuzageza ku gupfa, ntabwo nziyambura kuba umukristo." Ndagira ngo nawe mu byo ukora uyu munsi, mu byo uri bukore byose, mu byo uri gukora byose, ndagira ngo uhamye uvuge ati: "Njye ndi umukristo, mpora mbihamya mu byo nkora byose, nzahora ndi umukristo kugeza ku gupfa." Ndagira ngo uhamye uvuge ati: "Njye ndi umukristo." Babwire ba bandi bose bakwitiranya, ubabwire ati: "Njye ndi umukristo." Ino ndirimbo ndayikunda, munyemerere nubwo nta byuma bihari, ariko mumpe inkunga yanyu, mumfashe tugendane kuva ku gitero cya mbere kugeza ku cya nyuma. Ino ndirimbo ndayikunda, ntabwo nagenda nayiririmbye. Nimunyemerere tugendane kuva ku gitero cya mbere kugeza ku gitero cya nyuma. Ah, reka dutangire. Njye ndi umukristo, nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze ku gupfa. Njye ndi umukristo, mpora mbihamya, nawe igihugu cyose cyanseka. Njye ndi umukristo wo mu mutima, kuko ubu nsigaye nkunda Kristo. Icyatumye apfa yazize njyewe, nabuzwa n'iki kujya mukunda? Icyatumye apfa yazize njyewe, nabuzwa n'iki kujya mukunda? Njye ndi umukristo, wumva ubwo buntu, narakijijwe nkurwa mu byaha. Njye ndi umukristo, naho naterwa n'ibyago nkaba no ku rugamba. Njye ndi umukristo, ndi umutabazi, mu ntambara ndasana n'ibyaha. Mfite umugaba n'Umwami Yesu, nituba hamwe nzahora nesha. Mu ntambara ndasana n'ibyaha, mfite umugaba n'Umwami Yesu, nituba hamwe nzahora nesha. Njye ndi umukristo, ndi umwimukira, ndakomeje mu rugendo rwanjye. Iby'ino mu isi ndabihinyuye, nsigaye nifuza ibyo mu ijuru. Njye ndi umukristo, gakondo yacu iri mu ijuru ku Mana yacu. Nta nzara ibayo, nta n'imiruho, abaho bose baguwe neza. Nta nzara ibayo, nta n'imiruho, abaho bose baguwe neza. Njye ndi umukristo, njye ndi umukristo, icyo ni ikintu gihumuriza umutima wanjye, kinyibagiza ibyago byose, nkumva nduhuwe n'Umwami Yesu. Njye ndi umukristo uko ndi kose, maze ninumirwa ngiye gupfa, nzagira ibyishimo bitavugwa, nzabona ihirwe ngiye mu ijuru. Njye ndi umukristo uko ndi kose, maze ninumirwa ngiye gupfa, nzagira ibyishimo bitavugwa, nzabona ihirwe ngiye mu ijuru. Maze ninumirwa ngiye gupfa, nzagira ibyishimo bitavugwa, nzabona ihirwe ngiye mu ijuru. Maze ninumirwa ngiye gupfa, nzagira ibyishimo bitavugwa, nzabona ihirwe ngiye mu ijuru. Maze ninumirwa ngiye gupfa, nzagira ibyishimo bitavugwa, nzabona ihirwe ngiye mu ijuru. Maze ninumirwa ngiye gupfa, nzagira ibyishimo bitavugwa, nzabona ihirwe ngiye mu ijuru.